Rwanda nirwo rumbera urumuri rumurikira aho njya hose, nitwa Umunyarwanda w'ukuri. Now. Hey! Bakunzi ba Trace Africa, nk'uko twagiye twabasezeranyije yuko tuzajya tubagezaho ibiganiro ku bantu bagiye batandukanye bo muri diaspora nyarwanda, uyu munsi tukaba twatembereye umuhanzi umwe w'Umunyarwanda uba mu gihugu cya Kenya. Uwo ni Amazina yanjye y'ababyeyi nitwa Bizimana Sipiriyane. Izina ry'ubuhanzi nahisemo gufata izina ryanjye risanzwe, Sipiriyane rirahagije. Ubundi ndi umuhanzi uba hano muri Kenya, ariko ibikorwa cyane byinshi byanjye byinshi mbyohereza mu Rwanda kuko ndirimba mu Kinyarwanda. Sipiriyane, amakuru yawe? Turi aho, Imana iracyaturinze. Tutiriwe tujya kure, ikibazo cya mbere kirahera ni ukubera iki wahisemo gukurikiza izina ry'ababyeyi bawe, utahinduye amazina nk'abandi? Burya izina ry'umuntu, kuba ababyeyi bararihisemo bakarinyita, rifite ubusobanuro. Izina Sipiriyane ndarikunda cyane kuko mu mateka y'u Rwanda habayemo umuhanzi nakundaga cyane, Rugamba Sipiriyane. Nkimara kwitwa iryo zina numvishe ndikunda cyane, niyo mpamvu no mu buhanzi bwanjye ndikoresha kandi nta pfunwe bintera. Sipiriyane, utubwiye ko ukunda umuhanzi Rugamba Sipiriyane, haba hari indirimbo yiwe n'imwe uzi? Urakoze cyane. Indirimbo ze nyinshi ndazizi, ariko ntabwo nabashije kumenya uburyo bazicuranga. Ariko harimo indirimbo twagiye twiga kenshi muri za segonderi, muri pirimeri, nk'akaririmbo kitwa "Ituje kuvuza impundu wera iz'umwana wibarutse mwiza, tuje kubyinira." Mbuye injyana ya Kinyarwanda. Injyana ya Kinyarwanda buriya ifite umwihariko. Iyo wumvishije indirimbo za kera ukazigereranya n'iz'ubu, abantu, cyane cyane Umunyarwanda w'ukuri, iyo yumvishe akaririmbo ka kera ahita yumva yishimye. Niyo mpamvu mu njyana yanjye nahisemo kwiririmbira injyana nyarwanda. Umuhanzi Sipiriyane, kuki wahisemo injyana nyarwanda? Urabona twese iyo tugeze hano ubuzima burahinduka, tugafata umuco wa hano w'aho tugeze, yaba ababa i Burayi, yaba aba muri Amerika, yaba ababa muri Afurika, Aziya, twese aho tugeze duhita dufata umuco wacu. Kuki wowe wibanze ku gukomeza kuba ku muco nyarwanda, uririmba indirimbo gakondo? Urakoze. Hari ahantu naririmbye ngo "Niyo najya mu mahanga ya kure sinakwibagirwa iwacu." Iwacu ni he? Iwacu i Rwanda. Noneho ntabwo ari ukwibagirwa iwacu gusa, noneho n'iby'iwacu sinabyibagirwa. Ikindi, nkunda injyana ya Kinyarwanda, ni nayo mpamvu nahisemo kuyikora. Umuhanzi Sipiriyane, reka tumuhe akanya gatoya yongere adushyirireho indirimbo nziza ye, atwumvishe ubuhanga bwe mu gukora umuziki nyarwanda. Ndagukunda bimwe bitari iby'agahararo, urwo ngukunda rugaragarira bose, urwo ngukunda sinashobora kuruhishira. Iyo ntunze nitwaza agafoto kawe, icyo gihe ngenda mfite umutekano n'akanyamuneza mu mutima, ibitwenge mu maso. Ndagukunda, ndagukeneye mu buzima bwanjye, ngo uze umbere icyuzuzo. Iyo nibutse kuri uwanjye mpega amaboko ngati n'akadiho. Kuva waza wa mbere y'isoko y'ibitwenge, kuva waza wanzaniye umunezero, mukobwa.